amwemeza ko yagize ute atwite. Kurumva kuza ntago yari kureka kubonana nawe kandi ari umugore we. Muri uko gutwita rero umuhungu yongeye gusubirayo, abandi bakamubwira ati nyamara inda afite ntabwo ari iyawe. Umuhungu akanga kubyumva, aravuga ati ariko reka umwana navuka nibwo nagira ute, nibwo namenya uzareba ko mose ibijya mbere. Umwana agiye kuvuka yivukira ari wa muturanyi. Urumva rero umujyama ibintu yahuye nabyo mu by'ukuri yavuze ati se ni gute umuntu yankora ibi ngibi. Ikintu cyabayeho nyine ubwo yaraje abwiye umukobwa, ubwo urumva yaragarutse bwa kabiri abwira umukobwa ati yego. Urumva byose yarabikoze nk'umuntu uri gukorera umugore we. Ariko agiye kuza agarutse aravuga ati no, ibintu bahora bambwira reka ndebe ko ari byo. Ababwiye umukobwa ati birashoboka ko twajyana kwa muganga. Umukobwa ati gukora iki? Ati none ko bansabye ibipapuro, nawe amukora trick amubwira ngo bansabye ibipapuro byuko tugomba kujya kwa muganga, ama DNA yose agafatwa, hanyuma ibipapuro akaba ari byo nzagira ute nzasubizayo kugira ngo nkudekarare. Umukobwa atera imibare avuga ati ibintu ko bidashoboka, wenda nge ibizamini barabimfata basanga indi nyina w'umwana, ariko se ise niba bifata barasanga ari se w'umwana, barasanga ari umuturanyi. Umva umukobwa yarabyanze kajya ashaka impamvu runaka zose zishoboka ko atagomba kugira ute kujyayo. Urumva ko famiye yari imaze kubimenya, ikintu bakoze baravuze ati no, ibintu ntabwo bishoboka. Umukobwa arabyanga neza neza, umuhungu nawe aravuga ati rero ngatumizaho imiryango. Bagiye gutumizaho imiryango, wa munsi bari bahanye ko bari buhagere. Umukobwa yaciye mu wundi muryango, yari yagiye kare ajyana n'umwana atorokana imodoka. Umuhungu arategereza, tujye muri realite, tujye mu kuri ruzafataye umpe ibisobanuro unyemeze. Kuri wowe ubona ko ntaho byafata, ariko aho kugira ngo usange wa muntu kuko umukurikiyeho bya bindi afite, wasanga wa undi muzatangirana hasi ukagira aho umugera. Urwo ni rwo rukundo rwa nyawe. Naho iyo usanze wa muntu ngo uriya afite imodoka, afite inzu, tuzayiba mukora ubukwe, ni mukora ubukwe